Komeza kugubwa neza wowe ukomeje gukurikira Umuseke TV turagusuhuje aho uri hose haba mu Rwanda muri Amerika Iburayi muri Aziya n'ahandi hose muherereye tubahaye ikaze tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye zirebana n'amakuru y'umutekano by'umwihariko mu karere u Rwanda ruherereyemo ndetse no hakurya y'inyanja. Israheli iri ku rwikekwe ko ishobora guterwa na Irani nyuma y'uko iki gihugu gishinzwe kugaba ibitero byahitanye abasirikare bakuru ba Irani. MONUSCO irashinjwa guha ibikoresho inyeshyamba za M23. Izi ngabo z'umuryango w'abibumbye zagize icyo zibivugaho. Imyigaragambyo y'abagore b'abasirikare mu burasirazuba bwa Congo Kinshasa mu mujyi wa Goma bakamejeje basaba guhembwa amafaranga y'ibirarane by'amezi ane. Turanagaruka no ku mutekano aho ngaho mu mujyi wa Goma aho mu minsi mike cyane hamaze gupfa abantu bagera kuri 12 bamwe barashwe abandi bishwe mu bundi buryo. Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa aravugwa mu ruzinduko rw'akazi mu gihugu cya Uganda. Ibi nabyo turaza kubireba turebe isano bifitanye n'amahoro y'aka karere. Turi kumwe n'umusesenguzi David Marshall. Marshall ndagusuhuje cyane. Nanjye ndagusuhuje Ange. Umeze neza? Ndashimira Imana nta kibazo. Weekend tugiye kwitangira ngira ngo nabwo tugiye muri weekend nibwo haza gusozwa ibijyanye n'icyumweru cy'icyunamo. Dukomeza kwihanganisha abagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ndetse tunihanganisha abayirokotse kandi twifuriza iruhuko ridashira abo yahitanye abishwe mu buryo bwa kinyamaswa bazira gusa ko bari Abatutsi ndetse n'abandi batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwariho icyo gihe. Turabihanganishije kandi turabakomeje. Marshal, rero reka tujye ku ngingo twari tumaze kubwira abadukurikiye. Israheli ifite ubwoba, hari ubwoba ko ishobora guterwa n'igihugu cya Iran. Hari hashize igihe gitoya muri Siriya habaye igitero gikomeye kibasiye ambasade. Icyo gitero cyaguyemo abasirikare bakomeye ba Iran. Ubu rero hari ubwoba ko Israheli yaterwa na Iran. Marshal, iby'iyi ntambara nshya ishobora kuvuka mu burasirazuba bwa hagati urayibona gute? Hari uburyo bushyashya bugezweho bw'amahanga gutsinsurana no kurwana, uburyo bwo gukoresha imitwe iba yitwara gisirikare igihugu kiba gishaka gukocora ikindi. Noneho ubwo buryo babyita amaprogesis. Noneho ubwo buryo bukaba ari uburyo budahuza igihugu n'ikindi ngo bikore icyo wakwita nka military confrontation ngo igihugu kirase ikindi. Impamvu mvuze ntangiriye kuri urugero ni iki? Nuko niba ubu buryo bushya bw'amahanga ishyanga guhangana n'irindi rikoresheje imitwe yitwara gisirikare bigahurira ku yindi ground itabihuza nk'imipaka, cyane cyane ko hari n'amahanga badafite imipaka ahuje ariko ashobora kurwana muri ubwo buryo. Niba ubu buryo ushobora kubusanga ahantu mu bice bitandukanye by'isi ariko aho bwiganje bukora bo walking ukaba wabonana n'ingero zifatika ni mu burasirazuba bwo hagati aho Israel iherereye na Iran. Impamvu mbivuga gucya no kubera iki? Nuko ushobora kwibira ngo ntabwo Uburusiya burarwana na Amerika ariko ukaba wibeshya. Kandi ugasanga barwanira muri Ukraine. Ugasanga barwanira wenda muri Libya nubwo ho bahuza inyungu. Bakarwanira muri Somalia. Nyine muri Sahel. No muri Sahel. Ariko nk'ubu ngubu uvuze uti hariho imenanse y'intambara hagati ya Israel na Iran. Nyine udukurikiye bitari muri cadre y'isesengura yagira ngo igihugu ntabwo bijya birwana. Nanjye ubwo nshatse gusa nuhakana ko ibihugu bitagiye kurwana. Ahubwo ibihugu bisanzwe birwana. Bisanzwe birwana gute? Iran ifite imitwe ikomeye wagira nk'ibiri cyane mu burasirazuba bwo hagati hanze y'ubutaka bwayo. Ifite umutwe bita Hezbollah. Hezbollah igira amashami abiri. Hezbollah n'abantu baharanira ko Palestine yabona ubwigenge
b'Abarabu ishami rya mbere ni Hezbollah ya Libani ikorera mu gihugu cya Libani indi Hezbollah ikomeye kurushaho ni Hezbollah ikorera muri Syria noneho kugira ngo bifuge no kuyindi ntera Iran yubatse inzego za gisirikare ibyo bita Revolutionary Guard cyangwa se Quds military wing y'igisirikare cya Israel mambe cya Iran ni ishami risa nkaho ari umutwe wa gisirikare wa Iran ukorera muri Iran ariko kanakorera hanze ya Iran ku buryo bwemewe ntagari byo gufi byo guhishahisha rero mukuba ku mutwe uhoranira igihagararo n'agaciro kabanya ya Iran ariko utera inkunga iyo mitwe ibiri maze kuvuga haruguru cyangwa se no mutwe uciye amashaba abiri ubona ko ibirindiro bikomeye bya Revolutionary Guard ya Israel ya Iran babishyize muri Syria babishyira muri Lebanon nubwo no muri Iraq bahari aba bantu bakaba bagendera ku mahame ya Kiislamu ariko yitwa ya Gishia abashiite kuko ibirindiro by'abashiya biri muri Iran bari aba bantu baba umukuru wabo nyirango na Ayatollah Hamene uri watangaje kazarasa Israel kuri iyi minsi akayihoreraho numu yandi magambo no kuvuga iki ni kuvuga ngo Iran ishatse gusabota Israel no kuyirasa ubwo ntabwo nagiye kuba bitwa abahuti bo muri Yemen nibo nendaga kuvuga abandi uvuye kuba Hezbollah ni hafi hano ya Afrika hano Yemen ntabwo rero negeze ntinda kuri Hamas yo ubwo nayishyize ku ruhande no kuvuga iki rero no kuvuga ngo ushobora kumva ngo hariho indwano yenda kuba hagati ya Iran na Israel turaza kureba no mwihariko yabifite ukagira ngo ntabwo bisanzwe bikocorana noneho Ange natwe mwitangaza makuru tugatangira isesengura duhereye ku bantu Iran yarashe babanya abantu Israel yarashe bivuga ko yarashe ntabwo irabyemera bari abasirikare bayo yarasiye kuri ambasade ya Iran muri Syria nabo igirasira muri za Iran za Lebanon nyine tugatangira gutangira inkuru duhereye ku bikorwa Israel yakorera Iran ariko ntidutangire ku bikorwa na sabotage Iran ikorera Israel inyuze muri abo bantu kubera ko nyine yikamufuye yakoze camouflages inyuze muri izo nzira kandi ndakubwira ngo ni uburyo bugezweho bwo kurwana kw'ibihugu wenda butaraba conventionnel mu buryo mwe cyangwa ubundi ngo bwemezwe n'isi ariko iyo utangiye iteka aferi yo mu Barabu uhereye ku gikorwa cya Israel utabanje igikorwa abo abaisraeli baba bakorewe ntabwo ndahango mbaburane ariko ntabwo tuba dutwaye ibintu neza abaisraeli n'abarwanyi bahora barasa ku nyungu za Iran ejo bundi nyine baranabarasheho bica aba general ndetse n'abasirikare muri Syria ariko na Iran yubatse ikintu gikomeye muri Syria na Libani kiri menace kuri Israel byanze bikunze kubera ko ahantu hegereye Israel ku mipaka ya Libani no ku mipaka ya Syria hari menace kuri Israel idasanzwe cyane ko abantu bajya bumva ngo Hamas yarashe Israel ariko bahanga bavuga ko Hezbollah irusha imbaraga Hamas bwikube nk'inshuro 16 cyangwa 20 ha mu bushobozi ibita force de frappe mu bwinshi mu bikoresho n'iki byose ubona yuko Hamas reba nabo ukuntu yajegeje Israel ariko abantu badukurikira bamenye ko Hezbollah yo ikubye izo nshuro zisaga 15 ku mbaraga Hamas ifite ngaho nyumvira nawe ikibazo kiri kuri Israel ni umusaraba ukomeye cyane ni umuzigo ukomeye cyane ubwo rero tukiraho ngaho nashaka kakwereka abantu dukurikiye ko nibavuga ngo Iran ishobora kurwana na Israel first bisanzwe birwana ariko binyuze mu buryo buri indirect bwa kabiri izaba ari intambara ikomeye cyane cyane ko abantu bavuga ko ntacyenda kuyibuza nubwo Israel nubwo Iran yaba yinjiye mu ntambara na Israel icyamaso mu myaka ishize iyingayinga 10 umuperezida wahoze uyobora Iran bita Mahmoud Ahmadinejad yatangarije muri kaminuza ya Tehran ni umurwa mukuru wa Iran ko rwose nta kabuza Iran izasenya Israel buriya mu nzozi za Iran ni igihugu gikize gifite amafaranga menshi umwana uvutse generation uko zigera zisimburana barababwira bati muzasenye kariya gahugu k'abayahudi ariko bapfiki ibyo bapfa ari byinshi ariko nta kintu wavuga bapfa kitari uko Israel igaruye ubutaka bw'abanyepalestina kandi nubwo abanya Iran batari muri communauté arabe bo ntabwo bita abarabu bavuga ko ari abaperise ariko bose umuryango wa kisilamu wenda guhurira kuri riya rage by'uko bose ari abantu bagendera ku mahame
wavuga kare ya Muhammad niko navuga nubwo anga bitabashiya bari bakitwa abasunite ariko bose kamwe no muryango umwe rero bakabona ko kuba Israel yaraje kuzimya ubutaka bita butagatifu igatwara ubutaka bwa abanye Palestina uziko bose uziko mu meji mitagatifu ya Abayisilamu habamo yo ya Zamak ariko habamo na Yerusalemu none Israel yaragiye ifata ubutaka butagatifu bwa Yerusalemu iragenda ikura ikintu kimeze nka moto mpuzamahanga yavuga ngo Yerusalemu ni umuji utagabanyika kandi utagira undi muntu uhitirirwa uretse Abayahudi bakavuga batese ni gute twebwe hariya tuhagira iwacu kwa sogokuru undi muntu akaza akahigabanya akavuga ko arahe bwite twebwe nta jambo tuhafite tudashobora kujya kuhakorera ibikorwa natwe byacu ndetse abo ngabo bafite amahama akomeye bakavuga ko ari umuji wabo noneho bwite arabutagabanyika ibaza nawe nyumvira nawe nkubu ngo babaye ari igihugu kiburana n'ikindi capitale none sina capitale igihugu ya Palestina none ahubwo ni capitale y'umusilamu wese iyo ava akagera ku isi yose so as long as Israel zakomeza kuba ku capitale ko Israel ko Yerusalemu ari capitale yabo ariko bakongera ku kajambo ngo indivisible ntago igabanyika kuko baba gira ngo batayisangira n'abasilamu igihugu cyose kiyumvamo ubusilamu kandi kibifitemo amateka cyumva ko uburenganzira bwacyo kizahangana na Israel cyaba kibyemera cyaba cyari uburyarya kitabyemera ariko nka Iran yemera kubyatura ifite amafaranga ifite buri kimwe cyose ntabwo izabura guhirimbanira icyo kintu icyo bapfa n'icyo ngicyo ubwo ntabwo twongeyeho ko hari ubutaka Israel yigaruriye bw'abanyabarabu harimo harimo imisozi yo muri ahantu bita muri Golan iyo misozi Israel yayambuye Siriya kugituza kugifuwa Israel hashinga abadarapo hita ubutaka bwayo muri za ntambara za kera zo muri za 1937 na 1973 yaba intambara y'iminsi 6 yaba intambara bita y'umukipuru ngira ngo nabiriya bitero Hamas yagabye uriya muhango barimo ubusa nk'uwibuka iyo ntambara yo muri y'umukipuru kandi intambara y'umukipuru Israel itwariye ubutaka bwinshi bw'abarabu reba no kundi rimo kwigabiza Gaza yagize isambu yayo Israel ikomeje kubaka ibyo bita colonie juive amazu ku butaka bwa barabo muri Cisjordania cyangwa muri West Bank iragenda igacunga ikubaka nk'amazu ku butaka bwa barabo ikongera bakagira ngo nibyo ngibyo birahagije bakabona yongeyeho nka hegitari nka zinga ishyizeho indi midugudu so icyo bapfa n'icyo ngicyo rero ariko niyo ubajije abayahudi nabo ati mwebwe mutekereza iki ko mutwara ubutaka bwa barabo baravuga bati na badu ntabwo ahubwo turabubona bwose baracyafite bunini cyane bwacu baracyafite imigezi n'ibiyaga byacu ni ibintu binini cyane ni intambara ubona yuko buri umwe wese yakubwiye ukuri ke urakumva ari umuyahudi umwarabu yakubwira ukuri ke ukakumva ariko urabona ko ahisirimo kuganisha nubwo ntagiye ku musozo w'ikibazo w'iki kibazo warumbajije ubona ko byanze bikunze igihe cyose hatarabaho kugabana ubwo butaka kugira ngo Palestine igire ubutaka bwayo buzwi n'imipaka yabwo Israel isigarana ubutaka bwayo ntabwo iki kibazo kizabonerwa umutekano umuti bazahora barwana hanyuma amakuru yaka kanya kubijyanye n'iki kibazo nuko ministri w'intebe wa Israel witwa Benjamin Netanyahu ari buhure afitanye inama n'abayobozi bo hejuru kugira ngo baganire ku cyakorwa kuri iki gitero cyegereje bavuga yuko cyegereje cya Irani hanyuma ngo hari n'umuyobozi wo hejuru muri Amerika wabwiye CBS News ko Irani ishobora gukoresha utudege tutagira abapilote tugera ku ijana ndetse igakoresha na za misile zirasakure ndetse na misile izo bita cruise missiles ni misile ziraswa zereye ku mato aha none hakaba na ballistic missiles nazo ni misile zigenda ibirometero byinshi z'ibyo bita long range missile nizo zigenda ibirometero byinshi kuko urumva ukiraho ngaho Iran ntabwo ihana imbibi na Israel mu buryo bweruye hagati ya Israel na Iran hacamo igihugu cya Arabia Saudite no kuvuga ngo niba ubusanzwe Iran yajya gukoresha abantu banumva impamvu Iran yinjira muri iyo mitwe yindi kugira ngo iboneke irasana na Israel ni ukubera ko iba yabuze ahantu bihanganira kuko bidahana umupaka w'ubutaka urumva rero ukoresheje izo cruise missiles ugakoresha n'izo ballistic missiles bizasaba yuko nibarwana Iran ishobora gukoresha uburyo bubiri
butatu na uburyo bwa mbere rane yakoresha igana na Israeli n'ukunyura nyine kuri bya bigo byabo by'ishuti ifitemo abasirikare bakorana nayo ariho hari Esbora ubwo ni Liban na Syria icyo ni cyambere cyakabiri uburyo butarimo kuvugaho no CBS itanditse nuko nkuko Israeli ijya igaba ibitero kuri Iran igyuze ku nyungu zayo ziri hanze ziri ku bindi bihugu Iran nayo ishobora gukoresha ubwo buryo ikarasa byaba ari ibirindiro z'abari za ambasade za Israeli ziri mu bihugu bitandukanye ku isi ushobora kubona n'ibi bitero izabigabana muri Mexico cyangwa muri Brazil nta ubizi hanyuma baravuga ngo nashaka kugiraho nanone nubwo buryo bw'uko Israeli sho Iran ishobora kurenza ibisasu igihugu ka Arabie Saoudite urumva cyangwa ikindi cyari cyo cyose ikwesheje ibyo bitero bya za misile zirasakure za intercontinental missile zifite ubwo bushobozi bwo kurasa kure none ikaba yabikoye no ku butaka bwayo cyangwa ikwesheje amato yayo y'intambara ifite nyine ifite nyine mu ntuze ku butaka bwayo no mu mazi yayo so ariko ibyo ngibyo ntabwo byanze bikoze ubwo buryo ari butatu ntabwo habuze mu bwirani zakoresha ahubwo Israel ikabimo kwibaza ubuzabanze ishobora kugwesha bari combined ngombi bwose ikayirasira muri Syria no muri Liban Iran ikarasa Israel ikoresha amato yayo y'intambara n'ibisasu birasakure urumva harimo n'ubwo budrone ariko ikindi wanareba ikayirasa isenya ibikorwa bya inyungu za Israel ziri ku isi ntekereza ko ahantu hose ari ambasade ya Israel ku isi ubu ngubu hararinzwe bikomeye Iran ishobora kurasa no ku birindiro bya gisirikare bitandukanye bya Israel ndetse harimo n'inganda zayo za nuclear za Israel hanyuma kugira ngo ujye muri Israel uvuye muri Iran mu burengerazuba bwa Iran harimo igihugu cya Iraq hakabamo Syria na Saudi Arabia ndetse Saudi Arabia irasa naho iri mu burengerazuba bw'amajyepfo yego ariko cyane hafi ya Kuwait na Iraq hanyuma direct ndabona inzira ni nko kuva muri Iraq Syria ndetse na Jordan ugahita ugera kuri Israel harimo intera ariko urumva ni kure cyane Iran ni ariye wa Iraq ni ariye wa Syria ndetse na kiriya gihugu twavugaga cya Lebanon na Lebanon nayo ni uduhugu Lebanon ni igihugu gito cyegeranye na Syria cyo kimwe na Jordan ni igihugu kitari kinini cyane cyegeranye na Iraq na Saudi Arabia ibyo bihugu rero byose bifitanye ubushuti na Iran ku buryo wenda ishobora no kubicamo ikaba yagira target irasaho kuri Israel ni ibintu na makuru turi bukomeze gukurikirana kuko ndabona inama yo hagati ya Netanyahu n'abayobozi bo ku rwego rwo hejuru yabaye ikindi nuko Amerika ngo yiteguye kuba yafasha yashyigikira Israel cyane ko Amerika na Israel ari ibihugu by'inshuti Marshall ndumva twava kuri iyi nkuru tukajya mu burasirazuba bwa Congo Ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo MONUSCO ziri muri manda yazo ya nyuma kuko zigomba kurangiza uyu mwaka zahavuye zirashinjwa guha ibikoresho inyeshyamba za M23 ibi ngo byabaye ubwo bavaga mu birindiro bari bafite ahitwa Rwindi ndetse na Nyanzare Marshall ndumva narigeze kubaza nk'ariko ahantu bavuye ibi bintu nabonye buri M23 ntihita ibikaba cyana birabirindira ikabifata none se ubundi biragoye kuba wafata izi ngabo za Loni zirimo kuva mu birindiro byazo bafite kambi ikomeye cyane hariya nyine muri Rwindi kuko nyuma y'igihe uribuka rwa rupfu rw'aba baturage imibare ntabwo yumvikanwaho bari abishwaga n'abasirikare barinda Tshisekedi muri Goma yego uziko byavugwaga yuko byavugwaga ko bagera ku 140 gutyo byavugwaga yuko bari abaturage bafite umugambi wo kujya gutera ibirindiro bya MONUSCO nyine nk'ibintu byari bisanzwe bayibaza impamvu itarwana itarwana na M23 MONUSCO kuva icyo gihe yafashe intwaro zose zikomeye n'amabanga yayo yaremereye iyajyana mu kigo cya Rwindi kuko yumvaga ko muri Rwindi ni muri parike hafite umutekano nta muturage uzaza kuyitera y'amabuye kuko nta garantu hatuwe
Je cyo impamvu nzanye iki gitekerezo no kubera iki nkunganira nuko bigaragara ko niba ari intwaro zikomeye niba ari ubutunzi bwa Monisco wavuga yuko ibyabaga muri goma hafi ya byose yahise bijyana muri Rwinde nkavuga ngo rero biragoye kuvuga ko Monisco yari gukura abasirikare muri Rwinde ikahakura byose ijana ku ijana biragoye cyane bano bantu hari nawe uzarebe iyo wimuka niba ujya wimuka ushobora kuvuga uti hari akantu ari bukure mu rugo nk'akahasiga ariko kakaba gafite valeur runaka rero ntabwo wavanga ibintu byose bifite valeur mu bikoresho bya Monisco amagenerators kuko urumva muri parike ntekereza ko nta mashanyarazi yahageraga atanga amashanyarazi ese wenda bashobora no kureba agasanga kuko bino bikoresho zingabo mpuzamahanga zikoresha muri Loni ibyishyuro niba yarabyishyuye ibyo bihugu biyabyishyuye cyangwa se bikodeshwa rero Monisco bitewe n'igihugu cyari kidiporinze muri Rwindi Park kuri ibyo birindiro byabo bashobora kureba agasanga amafaranga bari bukoreshe atari izo generators amafaranga bari bukoresha atwara izo blende zashaje ariko ushobora gusuzuma ukongera zikongera zigakora bakabona ari bubahende cyane ko bivugwa yuko nakubwiye ko nubwo leta ya Congo na Monisco byatangaje ko ari leta ya Congo yasabye Monisco kuva muri Rwindi nakubwiye yuko ari ukubeshya hari ahantu rwose ne muventura yahabirukanye ba masaha 48 nubwo tudafite inyandiko zibyemeza ariko andi makuru arahari yuko bahavuye ku gahato birukanywe aho muri Rwindi na Nyanzara impamvu nabyo mbizanye imbwa no kuvuga ko umuntu wirukanwa azinga imizigo yirukanwa abone iminsi yamujyanye afite priyavi ntabwo wambwira ngo ari buhave yitonze ahambire buri kamwe kose so leta ya Congo niba arishinje yuko ari we yabwiye Monisco ngo nive muri Rwindi ku bwumvikane iyo consensus yo kwimuka muri Rwindi yiyongeraho n'izindi nkuru z'uko Monisco yasigiye imbunda M23 ahubwo ibyo biremeza yuko kiriya cyari kinyoma koko kubera iki kubera ko uwimuka yirukanywe n'uwimuka bisabwe na leta afite igihe gihagije rwose cyo kwitorora simbona yuko leta ariyo yasabye Monisco ngo ive muri Rwindi ngo Monisco ngo yongere yivuguruze ngo noneho ngo mwabasigiye ngo mwasize n'intwaro muzisigire mu Ventura none se hari umubano mu Ventura yari ifitanye na Monisco ku bwa leta kugira ngo Monisco ijye kubasigira imbunda icyo ni icyemeza yuko bahavuye jugujugu biruka niba rero leta yaravuye yasabye Monisco kuva muri Rwindi ikongera igatangaza itanga amakuru nk'ayo ngayo iciye mu banyamakuru navuga ngo bayihengamiyeho ko M23 yasigiye imbunda Monisco yaba ari paradoxe cyaba ari ikinyuranyo ntabwo ugiye nabyumva ariko nanone bigaragaye ko koko M23 yashushubikanyije Monisco kuva muri Rwindi nanjye byamba igisobanuro cy'uko Monisco itari kuva muri Rwindi n'imizi n'imiganda yahavana imizi ariko imiganda ikahasigara ariko ni kuvuga ngo ngo kubyumvikanaho ntabwo mbyemera ahubwo wende koko hari ibibunda yasizeyo nk'uko wabivugaga nawe M23 iravuga ibi bintu wabishyira abamakanika bakongera bakabikora ntibyarasa reka ngo tuzategereze turebe ko M23 mu ntambara irimo kurwana hazagaragaramo ibifaro wende izabahinduye amarangi byashoboka byose erega mu ntambara banakopera Monisco yavuga ite se niba ari Monisco wenda ya Nepal cyangwa se ya Pakistan akavuga ati hano hari imari muraduha make mu ntambara abantu baradiringa ntihazagira ukubeshya ngo Monisco iganira na leta ikaba itaganira na M23 ngo ibintu nk'ibyo ngibyo babigure babigura buriya umuntu umaze imyaka 22 muri Congo nawe yarabaye umuzahirwa nk'abandi na Monisco yagurisha ziriya mbunda yewe ntabwo nabihakana anje bishobora kuza gufasha M23 kuko sesure ko ibikoresho byo hari n'ibyasigaye twabonaga za kontake zandagaye hari n'ibimodoka banavuga bati dore bya kontake byose mubona bifite n'ikimodoka ragi basize aya nta mu gihe bitaremezwa n'urwego dafite urubagamiye ngo tubyemeze Monisco kandi kabana bihakanye reka twemere ko ntabyo basize ariko niba barabisize koko M23 ikabyitoragurira ikazabitera amarangi uru biyase biragoye cyane guhikira ko abantu nk'abagande bakaza bira bifaru abagande bikorera ku giti cyabo bakaza bakabisana byashoboka ariko na M23 ishobora kuba ifite nka engineer nabo bazi gusana biriya bintu kuvuga ngo yabafasha iki ari imbunda yabafasha kurasa ari igifaro cyabafasha kurwana ari izo generators zabafasha mu gutanga serivisi mu turere bagenzura ari amasasu ari amabombe buri kimwe cyose
Erega buriya wigeze kubona muri ntambara Ukraine irimo kurwanamo na Russia. Ko byavuzwe mu minsi ishize yuko amasasu n'ibibombe byashiranye Ukraine. Ukraine ikajya guhiga ibitarapfubye kugira ngo ibisanure. Ibitarakoreshwa. Oya, ibyo bayiteyeho igende bizuwa. Ibitaraturitse. Ibitaraturitse kugira ngo abenjeniye ko birasanzwe bibaho ku isi. Ko abantu bashobora guta ibirindiro ibyo bahasize mukabicaginga nyine mukabikoresha. Reka tubitegereze tubirebe twumve n'icyo M23 izabivugaho cyangwa ari SFRV Congo izabivugaho ariko ntanduri ivugira ubusa Ange ntago twakwemeza ko Monisca hanivuye nta kintu yasiga yakihasiga kitakoraga abandi bakagisanura yakihasiga ari ku isiri bumvikanyeho ugiye muri Congo uburyo yasaza azijya nzima hari umusirikare bita General Tango 4 abandi bamwita Hamisi Kumba akorera mu ngabo za FARDC mu gihe cy'intambara CNDP yarwanagamo na FARDC muri za 2000 nakangahe 2728 kuzamura byagiye bivugwa yuko uwo musirikare wa FARDC ashobora kuba nawe nta udafite abagambi ubyemeza ashobora kuba hari imbunda yagurishije na CNDP none ni uwo musirikare mukuru mu ngabo za FARDC ashobora kugurisha imbunda na CNDP no gute umusirikare wo muri Monisco we atavuga ati hano hari imari turigendeye muze mu bitoragura muduha amafaranga gose birashoboka nge ntabwo nabihakana byose birashoboka ariko hano hari umuyobozi wa Monisco witwa umuyobozi wa Monisco ikorera ibiro bikorera Ibeni witwa Jean Toby Okara yavuganye na radio Okapi anyomoza amakuru yatangajwe ko Monisco yaba yarasigiye ibikoresho bizima M23 mu birindiro yari ifite ya Rwindi ibipfuye se byarabyemera nibura ego ibipfuye ndababwira uko ivuga uyu mugabo avuga yuko Monisco mbere yuko bava hariya babanje kureba ibikoresho bizima byose barabitwara ariko akavuga ati hari ibipfu byaba ari imbunda zapfuye byaba ari munisiyo ubwo ni amasasu ibindi bikoresho by'intambara yego ibindi bikoresho by'intambara ndetse n'ibikoresho biri specialize by'ibita equipment specialize harimo ibijyanye na communication surveillance ndetse n'imodoka na za generateri ziriya groupe électrogène zitanga amashanyarazi ibyo byose ngo ibyapfuye babuze uko babitwara babisiga Rwindi na Nyanzara ariko ibizima byo barabitwaye ubundi kuva iyo statement yumva gute iyo statement irimo ibibunda byinshi cyane mu Ventura yigaruye bya Monisco nibareka kubeshya nushyiramo gusira component yuko bahavuye birukanwe na mu Ventura babahaye amasaha nawe urahita umva bako kantu kuko batari guhambira imizigo yose ngo bayishobore kuko urumva bafite iminara ya telecommunication ikoresha ibyombo ntabwo muri mu mico ya Monisco cyangwa yizinga bamuzamahanga bavuga ngo bavano batwitse ibikoresho urumva nta mpamvu yo kubitwika abavuga bati tubisige nyine nta kundi ubu barabisize nyine M23 irabikaba naho reka tuzabaze bawe iri ngoma ukuri kwa byo aho guherereye ariko urumva ukuri bagutanze ukuri bagutanze ariko radio Okapi radio ya Monisco yarone ubwo so urumva bajya kunegurira abazi mu mundaro bakajya kuvuga ngo Okapi kajya ariwe yemeza amakuru atandukanye nayo ano makuru uyakuye ku museke ukabutabengaza nabyemera uyakuye ku binyamakuru bitandukanye bidafite inyungu muri ya ntambara nabyemera ariko ntago Monisco ariyo yajya kwitera kwirasa mu kirenge ngive ngo ibyo twasize ngo nibizima ahubwo se aya makuru akijya hanze na Monisco igatangaza ibyo ngibyo urumva atari complement atari icyuzuzo kiyemeza ariko mu mvugo za gisirikare cya Monisco M23 ifite ibitwaro bya Monisco yigaruriye buriya kuva uwo muntu yabivuze gutyo nge ndinde kuza kubihakana mana umwijo n'ibyo muri Kongo uzamwumva ibyaha uri uzajya kubona ubone barimo kubyicaga wigeze kubwira ati muri Kongo byose birashoboka ati umuntu ashobora guhabwa amafaranga yo kugura imbunda ugasanga yakubise umufuka nyuma y'igihe gito yatwumva mu sirikare batumye imbunda muri Afurika y'Epfo yiguriyemo amazu afata imari afata inote aragenda arabata inzu nziza ziri ahanga muzindangira biriya bibaho ahantu ntago biba muri Kongo ntiyo hano muri Kongo gusa ngo tuvuge ngo turabitwerera abakongomani gusa none ujye ubona M23
leta ya Kongo yasohoye uniform nshasha zaba azoba mu mutwe urinda Republican Guard irinda Tshisekedi zaba ni uniform z'abasirikare ba Kongo bashaka guhindura nshasha izambere sinazibonyemo bakonere nzeze bazambaye nabo muri Republican Guard batarazambara zira wiri ngoma yambara simona neza barinda abende Tshisekedi bambara none abantu bafite ibikoresho kuko uniform nayo kimwe mu bikoresho bikoreshwa mu ntambara impuzankano none mu 23 ni gute yakoresha imbunda za FARDC ziriya za bamudahusha za FARDC igasigara idafite za monisco urumva bishoboka none mu monisco yabitaye yirukanga ahubwo buriya tuzamenya ngo ibibunda yakuye bingana iki bishobora kubafasha mu ntambara mu gihe kingana iki bifite ubukana bungana gute deterrence ya nako ubushobozi bwo kurasa bwabyo ubushobozi bwabwo bwabyo no ubuhe ibyo tuzabimenya ariko abasirikare bavuga guza ntago bashira ama report yabo hanze nubundi abasirikare bakorera muri doctrine bita concealment doctrine yibanga rikomeye kandi cyo kugwa hejuru ntago ari ibanga rya Marshal na Ange ni ibanga rya gisirikare nyine na M23 ntinda kubitangaza ahubwo uwe ariko kuri kwagiye hanze ukuri nyine uzakubonera ku mirwano izongera kubura kabona force de frappe M23 izaba yadukanye ubwo ni yadukanye ibintu by'ibiturika bitari bisanzwe uzamenye yuko cyane ko bifaru babikoresheje eh cyane ko urumva ko monisco yemereye ko hari byo bya surveillance surveillance ariko burani nk'iki n'ubutasi nyine cyangwa se kumenya ibyo uwo mu Rwanda n'uburyo bwo kumenya ibyo uwo mu Rwanda ubushobozi bw'ibyo mu Rwanda afite ubwo harimo nka za kamera washyiramo ama kamera de surveillance washyiramo drone de surveillance washyiramo kajugujugu ntago nabyemeza ariko uze bya kajugujugu byapfuye byo ntibabisiga oya ntago mbize ariko icyo wareba hari nibifaru ibifaru bigira amoko atandukanye iby'indwanyi ariko nibyo ubutasi ibyo ubutasi bikora mu kuneka reconnaissance ubwo muri reconnaissance hashobora gukoramo za blende hashobora kubamo ama kamera agezweho hashobora kubamo ama drone agezweho hashobora kuba ariko na office de liaison donc liaison office cyangwa se ibyo bifaru bikora uburyo bwo guhuza ibikorwa ku ntambara wabishyira mu bifaru wabishyira mu ndaki zikomeye monisco yakoreshaga wabishyira mu madrone yayo urumva ko mu byukuri nubwo tutabimenya muri ya consignment ya gisirikare ku side ya monisco cyangwa ku side ya leta cyangwa ya M23 abarwana ntabwo twahakana yuko kuguko ntandura ivugira ubusa hari imbaraga M23 yungutse izikesha ibitwaro yigaruriye byakoreshwaga na monisco byaba ari uburyo bw'imbunda byaba ubwo bw'ibikoresho ariko ntabwo twabe ntago ibintu rwose wavuga ngo ntago birimo kuri ukuri kose kwagiye hanze hanyuma David Marshal reka tuve kuri iyi ngingo tugane ku myigaragambyo yabereye igoma abagore bigabije ibiro by'ukuriye ingabo igoma ngira ngo ni regime ya 34 nkuko nagiye mbibona bararekarama iki bararekarama imishahara y'abasirikare y'abagabo babo bamaze amezi 4 yose batarahembwa Marshal menya ntabwo byoroshye muri no minsi hari amakuru avuga yuko Kongo ifite imyenda abantu batandukanye erega none nabona Monisco na Cosadec bavuga ngo yavuye za mubambiro ngo yavuye hose twebwe tubyita yuko ari uguhunga igitutu cy'abasirikare b'M23 bahanganye kuri ya front line ya za Sake ariko ibyo tutabwirwa ni byinshi ushobora no gusanga hari amafaranga leta ya Kongo ibitarashyira ku makonte yabo byose bakavuga ati ariko turenda gushyira ahangaha kubera iki reka tuve muri ibi bintu twigendere ariko bo bajya kukubwira bati ni amabombe M23 yabarasheho wenda yatumye birukanka ariko mu bituma izi ngabo ziva ku birindiro batsindwa hamwe na hamwe tujye tunashyiramo niyo n'ibyo by'amafaranga tuza muri studio no gutegura iki kiganiro mu buryo twaganiraga harimo no kuko ushobora no gusanga n'abamerisenere barahambiriye barigendeye urumva ese bari abacanshuro no kuba leta ya Kongo yaragize ubushake bwo kurokerita no kwangaja aba black water bava muri Amerika n'ahandi hantu hatandukanye uhasanga ari ubukebebe yari imaze kwambura bariya babandi baba bo muri Belarus na za Romania na hehose ninde wabihakana na Georgia byose birashoboka mino minsi bavuga ko umurindi umucanshuro wa mwambura ntaguhitane umucanshuro yaguhitana sawa ari kucyahubwo wakosha wavuye muri Armenia uva muri Belarus uva muri Georgia uza muri Afrika
uhora wikorera amabombe ya Muventura ku mutwe baguturikije bakurasha bagize gute none nuwari ugucumbikiye kuri make yakwishyuye asigaye mayandi none ntufite nuri ntawo nikora ngugiye no kurwana na Muventura yakunaniye ngugiye kurwana na FARDC n'abazarendo bakabatwika ikiba gisigaye no kuvuga kuti kuri make mu mpitike gusa nigendere n'utundi yizigamiye kubatarapfuye basigaye cyangwa batafashwe mpiri n'iki byose nta mucanshuro ntabwo nebwira yuko uzi ikintu kiba gisigaye aho ngaho ahubwo mu Venture ikindi ikarita neza ikamenya yuko mu butasi bwayo umucanshuro yambuwe umfasha ahubwo yajya kubadiringa nawo ikabaza oya ishora kutabazana ngo bayirwanire ariko buri mucanshuro wambuwe amafaranga wari waramwemereye mu byo yagusigira harimo nayo makuru nibo agasiga ashambarize byose bimwe abijugunye hejuru kandi akabijugunya hejuru abishaka kugira ngo uzahagera azabitoragura nk'ibyo ngibyo bavugaga byo mu munisiko ntabwo bari abacanshuro yego ariko nanone ntumbwire ngo ntabwo umucanshuro wambuwe abonye uburyo wenda nk'ubutasi bwa Muventura bukamugeraho kandi birashoboka byose yabasigira amakuru cyatabasigira wenda n'iki n'amafaranga yakoreye ariko yasiga biteye hejuru kugira ngo uza kuhagera azabyitoragurira buriya byinshi tuzayemenya mu ntambara ya Goma kuko nayo ubwo twavugaga iminasi y'intambara hagati ya Iran na Israheli buriya ubu noneho imbere ku basesenguzi bavuga ku bintu bya defense by'intambara hano imbere yanjye ngiye mu mboni zanjye harimo intambara eshatu intambara ya mbere ni intambara yo gufata umujyi wa Goma ishoboka kuko ntabwo mu Ventura yagose uriya mujyi itagamije kuzawufata nese yabara ugoteye iki yabara bifite amaboko yayisagutse yo kuza gukoresha imbaraga zingana kuriya itagamije kuzawufata icyo ni icya mbere indi ntambara ya kabiri kandi ndabikubwiye Gemarisha ni yo kurasa agace ka Rafa kari mu majyepfo ya Gaza biriya bintu nubwo amahanga akomeje kuvuza induru kuri Israel ngo ntizahafate ariko Israel yamaze kubyanzura ni itariki igira yifite yarabitangaje guverinoma ya Benjamin Netanyahu yo kuzarasa hariya hantu ubwo nyine kiyongereyeho ni ya ntambara yo kurasa kuri Israel bikozwe na Iran imbere yacu hano ubonemo intambara muri Gaza intambara muri Rafa n'intambara kuri Israel itewe na Iran izi ntambara rwose tuzazota ibyo muri kirene byo simbizi ntabwo nzi ngo iminanse y'intambara ihari ishyushye cyane ni iyihe ariko uzi neza yuko muri amasaha 48 abanzi ya kino kiganiro Russia yanasenye amasantrali atanga amashanyarazi kuri Ukraine iyo ntabwo ibyo twagamije kuvugaho ariko intambara zishyushye tuzasesenguraho harimo intambara kuri Rafa hariya muri Gaza harimo intambara kuri Israel izabitejwe na Iran ariko harimo intambara yo gufata Goma ku mutwe wa Muventura wabyanze bikunze n'izi ntambara bakurikira Umuseke TV tuzazikavaringa mu minsi iri imbere nta kizibuza kubaho byanze bikunze zizabaho hanyuma Marshal rumva igihugu kuba cyamara amezi cyamara amezi ane kidahembye abasirikare bivuze ikintu kinini ariko tutagiye kubeshyanya rwose hano ku Museke nje kubwanje ahubwo icyaba makuru kuri Kongo ni ukumara amezi n'umufurizo ingabo za Kongo zihembwa ntabwo icyaba muri Kongo icyaba makuru ariko FARDC itahembye abasirikare n'abakozi ba leta bafite ikibazo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urumva leta ya Kongo muri Kongo muri Kongo hari ukuba badafite government irimo gukora muri iki gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarahije perezida wayo Tshisekedi ku itariki 20 z'ukwa mbere uno mwaka 2024 guhera ku itariki 20 uwashaka yavuga yuko byashobokaga yuko hashobaga no kujyaho cabinet nshyashya ariko hashize andi mezi ageze kuri atatu nta minisitiri w'intebe bari bagira hagikora guverinoma ya Sama Rukonde nayo hakora ama ministeri amwe n'amwe y'ingenzi aho uno mudamu Judith ashyiriweho Seminwa ashiriweho nawe ntabwo arashyiraho guverinoma ubwo urumva yuko mu byukuri wavuga ko hari iyo political fiasco yuko hari ibidakora muri Kongo nabyo ntabwo wabihakana reka rero turebe ko mu byukuri ibyo bitabare impact yo kuba nta guverinoma iri muri Kongo inteko ishinga amategeko ntabwo ihari perezida Tshisekedi ngo ntabwo bazahanaherereye David Marshal ministri w'imari wa Kongo Kinshasa yitwa Nicolas Kazadi yarari matanga icyizere ko nibura uku kwezi kwa kane kuza gushira hari igikozwe
akavuga ko mu byatumye amafaranga agenda cyane hari ukuba igihugu cya Kongo Kinshasa kiri mu ntambara cyarakoresheje amafaranga menshi ajyanye n'umutekano yatanzwe mu kwezi kwa mbere ndetse no kwa kabiri ndetse yanavuze yuko kuba igihugu cyarakiriye imikino ya francophonie nabyo byatumye ingengo y'imari yari iteganyijwe irenga kure nabyo bituma leta ifata amafaranga yaragenewe ibindi bikorwa yakoresha muri ibyo ngibyo by'imikino ya francophonie hanyuma bakanavuga ko imishahara y'abakozi uhereye mu 2019 kugera bimaze kwikuba umushahara umaze kwikuba inshuro enye bakavuga ko ibyo byose biri mu byatumye amafaranga yo guhemba aba makeya ndetse ngo harimo no kuba hari imyanya myinshi yagiye ihangwa imyanya ihemberwa mu buryo nabwo butigeze bugenzurwa bituma amafaranga yo y'imishahara aba umurengera ubwo no gutegereza hakarebwa niba koko iki gihugu cya Kongo Kinshasa kiza kubasha kwishyura abakozi marishari hari indi hari kindi wakongeraho kuri izo mpamvu za ministri akongeraho si kinini cyane ntabwo yewe mfite wenda ubunararibonye mu bijyanye n'imikoreshereze y'amafaranga ibyo wenda muzareba ababifite ngo abizoreye babwira babitangariza abantu muzige tv nyuma n'ibiri mu bicuruzwa urabizi ntabwo nava aha ngaha nta kintu navuze yuko no mu bishinjwa Tshisekedi muri ino minsi yuko yakwepyesheje uno mudamu madamu Judith yagize minisitiri w'intebe ubundi niwe wari ushinzwe igenamigambi rero buriya muri finanse igenamigambi byajemo ikibazo urumva no kubishyira mu bikorwa bazaza n'ikindi so rero bakanavuga yuko ahubwo uno mudamu yize premier ministre arimo kumuhungisha izo nduru z'igenamigambi rye irimo amafaranga yanyerejwe ayibwe yagize gute abasirikare bagiye kugura imbunda bakiyugurira amazu mu mahanga nayo hose buriya bakubwira yuko muri Congo hano muri ino ntambara ushobora no gusanga muri tenda no mu bijyanye no kugura imbunda igitunga abasirikare ku rugamba birimo ibibazo byinshi ahubwo mu musaraba Tshisekedi yikoreye wanamutera ikibazo ariko bikanagira ingaruka ku butegetsi bwiwe haba ari kuzigurira guverinoma ya Sama Rukonde yavuyeho yaba ari guverinoma irimo ibibazo itarajyaho iyo kabineti nshyashya itarajyaho by'ukuri hashobora kuba harimo icyo kibazo kandi anje umenye yuko iyo bitakozwe neza n'abarimo gucyura igihe baba barimo bavuga bati ngewe njyanye iki yangu ni ngapi icyo nakuyemo ni iki ngiki buriya bakuyemo yabo ahubwo tuzabimenya mu minsi iri imbere bihagaze gute yaba iyo uwo Nicolas Kazadu urimo kuvuga ni wari uyoboye minisiteri ya finanse yacyuye igihe ntabwo ari kabineti nshyashya yashyizeho ngo tumenye ngo ujejwe iyo minisiteri ngo nibi ubwo wari mu ngabo ari muri finanse ari mu igenamigambi harimo ikibazo kandi mu by'ukuri ahubwo ubungubu reka dutegereze hajyeho kabine nshyashya hazajyeho na ndavuga guverinoma nshyashya hazanajyeho inteko ishinga amategeko nshyashya urumva niho tuzamenyera byinshi ari amabanga azashyirwa hanze y'abazaba bavuye muri guverinoma icyuye igihe ari amabanga azashyirwa hanze babuze imyanya muri ibyo ngeri zombi byose bizashyirwa hanze kandi bizamenyekana ubuse nk'ubungubu nka ni urugero wenda wisanze nk'aba bapatike meya twagiye tubona abavugizi ba guverinoma n'abandi bantu batandukanye batabonye imyanya ese ubwo uribwira ahubwo abazaza bisukanura muri aliyase fereve kongo bavuga bati bahunga yuko batabwa muri yombi bavuye muri kabineti bavuye mu nteko ishinga amategeko bariya amafaranga ni bangahe ahubwo na bado tukibaza ahubwo aliyase fereve kongo yo izakira ibisambo bivuye muri guverinoma bimaze kwiba tuzamenya byinshi by'ukuri tuva kuri iyi ngingo nakubwira ko ibintu bijya bitangazwa muri kongo yuko kongo ijya yigaragaza nk'idafite ikibazo ihunga ibibazo aho ariko nta gutwika inzu nahisha umwotsi erega kongo nabibonye kuri mariyoti hari umwotsi wazamutse batangaza yuko atari umwotsi wo gutwika ahubwo ngo ari ikibazo cya tekinike cyabayeho wazamutse ku nyubako yabo niba ariho hari igikoni cy'amariyoti amashanyarazi
hazamutse cyotsi hejuru rwose abantu bagira ngo ndetse yavuga n'impuru zibura abantu ko abaye inkongi ariko Marriott yaje kubinyomoza yavuze ko nta bihuriye n'inkongi ari ikibazo kiri technique gusa so nkabona ko rero imvugo zivuga yuko Kongo igifite ikibazo na Uganda ariko igakomeza kugitwikira hari igihe bizabastinga rwose bivegisporoza ku buryo ntabwo wabisha iteka ryose ariko ibihugu byose bisi bigira ibibazo no kubasaza ariko ngo gusa ibyo bintu warimo kuvuga mu kanya byo gukora amafaranga agashyirwa ahangaha byose birashoboka ariko nkibaza no kubijyanye na francophone iyo mikino francophone seho ntabwo yashyize amafaranga muri iya mikino ku buryo byose byasabwaga Kongo gusa cyangwa se n'ibikorwa remezo n'ibireba Kongo cyangwa se n'ibitarebaga francophone ntawamenya ariko ibihugu byose bigira amafaranga ku wakura amafaranga angaha ukayashyira hariya ariko kuko yicaye ikibazo kiremereye cyane aje nubona Senegal irangiza amatora ministre bashyizeho w'intebe Sonko agashyiraho guverinoma igakora mu gihe gito cyane Kongo ikambiza amezi ane akabaka batanu itarashyiraho guverinoma perezida yaramaze kurahira inteko ishinga amategeko ikaba itararahira iyo yavuga ndazatangaza iby'intambara ku Rwanda n'abaguverineri ntabwo barajyaho kubera ko nyine iyo nteko idakora na sena ntabwo iriho nayo yacyuye igihe hari impasse ijyanye n'ubutegetsi David Marichal turimo turasesengura amakuru cyane cyane y'umutekano avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko muri Congo Kinshasa n'uburasirazuba bwa Congo wari ukomoje ko Goma hashobora kuba intambara yo kuyifata ariko ubahubwo Goma yugarijwe n'amabandi n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi ubu tuvuga hashize igihe gitoya hari abantu barasiwe ahantu hatandukanye ndetse igiheruka kuba ni ahitwa kuri entre présidentielle ni nko muri rompowe harasiwe abantu bari mu modoka ababarasha babiba amafaranga yabo uyu munsi habonetse imirambo y'abagabo babiri biciwe ahitwa muri Nyiragongo ni hafi y'aho ngaho igoma abantu bakibaza bati Goma biraza kugenda gute ndetse nabonye kanso cyangwa se abakurengyanama iyoboye umujyi wa Goma basaba ko abakora biriya bikorwa bahanishwa ibihano bikomeye cyane harimo n'igihano cy'urupfu muri abo mu bagaragajwe harimo abasirikare ba Congo Kinshasa FRDC na Wazalendo ibyo mu mujyi wa Goma urabibona gute Marshal uko byagenda kose mu mujyi wa Goma uri mu mazi abira ni kumuntu yako icya mbere cyo uri ya mujyi umaze igihe kitagitoya ugoswe n'inyeshyamba za Mugunda icyo ni kimwe icya kabiri ubu ya mujyi umaze iminsi nanone uri mu maboko y'Abazalendo bawigabije bahabwa imbunda bawinjiramo bashyirwa ku birindiro byaba bya kibumba byaba ibireba muri sake urumva abo bose ntabwo wambwira ngo ni ibintu bishyashya kapiteni Kaminzobe yarishwe uriya wari mu ngabo za leta hashize igihe kirekire cyane ntabwo ari igihe kigufi so ntituzavuga ngo ni amakuru mashyashya tuba tubeshya badukurikiye muri Goma ariko byafashe intera nta ntera ubuse abapfuye baruta abantu twavuze mu kiganiro bishwe na wa musirikare w'umari na Kabila barenga ijana na mirongo itanu barenda Kisekedi muri Goma harimo ikibazo cy'inyeshyamba zigoswe ya mugiti ziwufate hakaba n'ikibazo cy'abitwaza ngo baje kuwurinda sibyo nabo bawurinda bawiba gusa urambwira ngo koko uretse ko wabishyira muri ako gihe kuko uri abo ngabo kuko nabyo ni byiza kuko tubiganiraho ariko Goma rwose isanga mu mutekano mukeya kandi umaze igihe kirekire cyane igiti cyanjye ntabwo nabango ni bishyashya ahubwo nkibaza ngo ninde mukiza uzakiza umujyi wa Goma nakunze kunenga na M23 kuba idafata uriya mujyi kugira ngo yigaragaze wenda anje rero kuvuga yuko umujyi wa Goma uri mu kaga gashyashya ubwo nge ni interimetero ndavuga se ubusambo muri Goma tubugere ko ari bushyashya n'abaturage biciwe muri Goma nyine twarimo tuvuga haruguru na ripoti zikora zivugwa ku mujyi wa Goma ahubwo ziriya nyeshyamba zizafata umujyi wa Goma birangire zigaragaze cyangwa se nyine umujyi wa Goma wenda nubwo tubivuga abantu bakavuga ko bidashoboka uriya mujyi wa Goma ushobora kuba umujyi uri demilitarize ukaba inivire demilitarize
sibyo ugakurwamo ingabo ziburimo zikajyanwa hagashyirwaho undi mutwe w'ingabo wo kurinda umujyi wa Goma kandi byose birashoboka cyangwa se icyo gihe byakorwa nande ninde wahakura ingabo byakorwa ku by'ubwumvikane byakorwa ku by'ubwumvikane kuko sintekereza ko umujyi wa Goma nutanaraswa ariko suza guma kakajagari kugeza ryari bishobora gukorwa n'umuryango mpuzamahanga bishobora gukorwa n'umuryango mpuzamahanga n'igihugu cya Congo n'ingabo za M23 ziwugose byumvikanyweho ntabwo ari wo mujyi wa mbere ku isi wabukuwemo ingabo ugashyirwamo igipolisi cyumvikanyweho gishobora kubarizamo umutekano kandi nakubwiye yuko mu bishoboka biganiriweho bigashyirwamo imbaraga mu bantu bazarinda umujyi wa Goma hashyirwamo ndetse n'ingabo za M23 cyangwa se polisi ya M23 babaturutse muri iyo mitwe igize byose birashoboka birashoboka ku mpande zose biterwa n'igihari yaba ari Sadek yahindurirwa manda yaba nigeze no kuvuga ko EAC na ziriya ngabo zayo nubwo zatashye iramutse bisabwa ikabyemera cyangwa se abandi bantu batandukanye bo muri rwego mpuzamahanga bashobora kubahiriza umutekano hariya bigakunda nta kidashoboka rero umujyi wa Goma n'ukurwamo ingabo ugashyirwamo ingabo ugashyirwamo polisi ibifitiye ubushobozi yo gushyira umutekano ariko hatarimo abazarendo byose bizashoboka ariko byakugwa na M23 byakugwa na government byakugwa n'umuryango mpuzamahanga uwabikora wese apfa kubikora mu buryo buri professionnel nta kitakunda biganiriweho urebye Goma ni hafi y'u Rwanda ni hafi ya Gisenyi nta metro ni umujyi usa n'ufatanye n'undi ubona bira bikorwa bitakwambuka kwambuka biragoye ariko mu kiganiro cy'ubutaha tuzagerageza wenda no kuba umuntu yashakisha amakuru yisumbuye abahanga bavuga yuko nubundi umujyi wa Goma udatekanye uyu munsi ariko nubundi umujyi wa Goma mu gihe habamo intambara uko bumva abantu bakunze kwanga intambara muri Goma ni intambara ishobora kumena amaraso menshi nubundi kandi rero kuba byagera ku bihugu bituranye ntabwo mbizi ariko ntabwo nibwira yuko simbizi bya uzareba abandi bantu babaza batarigiyeho ntabwo nta makuru mbifiteho urwanda rurizwe rufite umutekano ariko kuba navuga ngo umujyi wa Goma warwanirwamo ntibigire impact mu by'umutekano ku bihugu bituranye byabigoye cyane naba mbeshye birashoboka n'uko bitanashoboka David Marshall reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu turebe uruzinduko rwa Cyril Ramaphosa perezida w'igihugu cya Afurika y'Epfo utegerejwe muri Uganda ku matariki ya 15 na 16 akaba agiye muri Uganda nyuma y'igihe gitoya avuye mu Rwanda Marshall by'uruzinduko warwumvise urumva Ramaphosa agenzwa n'iki ikigenza Ramaphosa ni byinshi buriya nubwo ubona muri aka karere k'ibiyaga bigari harimo ibibazo by'umutekano muke muri Congo mu burasirazuba bwa Congo hakaba harimo inyeshyamba za M23 zigosuriye mu mujyi wa Goma hakabamo aba FDLR bakorera hariya muri Congo hakabamo ni byinshi cyane umuntu yavugaho namo niswe yenda gucyura igihe yase yavuye hariya Sadek itakirwana abamerisenere baritahiye ni byinshi barimo tuvuga niba koko ari ukuri nabyo ariko nanone iyo tuvuga umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari karimo na Congo na Uganda iri mu biyaga bigari ntago bikuraho yuko ibihugu bigirana imibano yihariye ngo tuvuge yuko wenda buri gihe cyose uvuze wenda Afrika y'Epfo yagize gutya kubera ko iri muri Congo inarwanirayo ngo tubihuze ariko ntibyanabura niba ari amafaranga ava mu Rwanda akeneye no kumenya icyo Uganda itekereza kubera muri Congo urumva Uganda ikunze guceceka ntigire kitangaza yanatangaza igatangaza biki ariko n'uburenganzira bwabo Uganda arifite ingabo muri EAC muri Congo Uganda iri ya M23 yagabye ibitero ya ba General Makenga bahoze ba muri Uganda sibyo mu masezerano yagiye ashyirwaho umukono iyo tuvuga Nairobi ariko na Kampala hari amasezerano yagiye ari ibiganiro byagiye biberayo mu myaka yagiye itambuka so byanavuzwe yuko ziranye shyamba za M23 kugira ngo zirekure umujyi wa Goma zari zafashe ku itariki ya 20/11/2012 kugira ngo ziwurekure harimo uruhare rwa Uganda na Perezida Museveni so nkatekereza ko rero Cyril Ramaphosa agiye mu Bugande bufitanye ubucuti na Afurika y'Epfo
batazabura kuganira kubera mu biyaga bigari ubwo rero wena n'iki yasi cyo kuvuga ngo ese ko Ramaphosa avuye mu Rwanda akeneye no kumenya icyo Uganda itekereza vis-à-vis ibibera muri Congo reka dutegereza turebe ibizatangazwa ariko sinekereza ko yazahava batabiganiriyeho rero Uganda ifitanye umubano n'Afrika y'Epfo Uganda hari za brand ikora ikora Leopard oya ntaga Leopard bazita Jaguar niki bazita ubanza ari Cobra birashoboka ni ishobora kuba ari Cobra ariko zo muri Afrika y'Epfo ariko ni copyright yo muri Afrika y'Epfo urumva bafitanye rero ibintu nk'ibyo ngibyo basanzwe bakorana babiganiraho babya upgrade gakobishira ku yindi ntera birashoboka ariko Kongo ntago izaburamo umubano wa Kongo nako ibibera muri Kongo ntekereza ko rero ibyo bazabirebaho reka dutegereze ikizava cyangwa ibyo bazatangaza itangaza makuru ariko nge nsesenguye nkabona yuko Afrika y'Epfo n'inshuti ya Uganda Uganda n'inshuti ya Afrika y'Epfo Uganda ifite uko ibona ibibera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo Museveni yigeze no kuvuga ko yigeze kubaza M23 ikisaba M23 imusobanuriye Museveni avuga ko bitanagoye ahubwo giye nkavuga yuko buriya Ange reka turaguza umutwe gutya Perezida Tshisekedi wavuzwe yuko yaje mu Rwanda ubuvugizi bwa presidency ya Kongo bakabihakana ariko kandi bikaba byaragaragaye ko atari n'ukuri reka turebe yuko adashobora guhurira na Perezida Ramaphosa I Kampala byo birashoboka reka tubirebe byose birashoboka sintekereza ko Ramaphosa azajya I Kampala muri ibi bibazo biri muri Kongo akaba adashobora kubahurira n'umwe mu bategetsi bakomeye ba Kongo byose birashoboka Okay, urabona ko byashoboka ko cyane rwose. Na Tshisekedi ashobora kuba yahajya. Yajyayo. Yajyayo kuko nabira byavuzwe mu Rwanda nubwo bitabaye ukuri ariko ushobora no gusanga iyo tentative wenda ubwo buryo bwo kubigerageza bwarabaye. Ariko ntibikunde. Okay. Ariko muri Uganda sinekereza yuko bitakunda. No gutegereza rero tukareba ibizava muri ibi biganiro ndetse ese Ange reka mucyumvije mbabarira kubera iki subundi Ramaphosa atajye mu Bugande wenda n'abayobozi bo mu Rwanda bakajyeyo bakahurira bakaganira ku kibazo cya Kongo na Tshisekedi kuki se William Ruto watajyeyo bakahurira rwa ruzinduko rwa Ramaphosa I Bugande ndarubonamo ko ashobora kuzahurira n'abayobozi batandukanye ese kubera iki M23 ayo cyangwa se RSF Kongo bamwe mu basesenguzi bagiye banenga bavuga ati kuki ubundi yo itari kuza Kigali ikavugana na Tshisekedi bakamubwira igitekerezo cyabo n'impamvu barwana kuki se Museveni we atabahamagara bakajya I Bugande bakahurira ntabwo Ramaphosa agiye I Bugande gusa nubwo Cyril Ramaphosa agirana hari n'abamuzi umuhungu wa Ramaphosa yarongoye umukobwa wa Mama Mbabazi icyo wenda ni ikintu utavuga ko cyajya muri diplomasi mpuzamahanga ariko nacyo ntabwo cyabura ariko tutanahagitinzeho Ramaphosa kumubona I Bugande nta bandi ba perezida bo mu karere bazahurira ngo baganire ku bya Kongo byagorana ndetse reka tuzabirebe tuzabitangariza abadukurikiye mu minsi y'imbere ariko ntago bizabura nabyo birashoboka David Marichal ndumva twasoreza ikiganiro cyacu ahangaha tukaba dusaba mwebwe mwagikurikiye kujya hariya mugakora subscribe kuba tarayikora kandi mugakanda kukazogera ibiganiro byaza mugahita mubibona ikindi mukore like munakoreshe ya ibiganiro bigere kure kandi munatanga ibitekerezo tuba twavuze ku ngingo zitandukanye namwe muri abahanga mu gusesengura mufite byinshi mwabivugaho David Marchand ndagushimiye cyane urakoze Ange ibiganiro byiza ku museke nahuta